Iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari ntashonje. Nyakubahwa Paul Kagame, abayobozi mwese muri kunyuma, banyita Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe. Mwarakoze, sinkinyagirwa, ariko noneho nimutugwaneho, inzara itumereye nabi. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe ukuntu aba bashigajwe inyuma n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasindamo mitsingi? Ndarangije, mwana w'abera. Byemeraje kuneza imbere n'uyu nguyu tujya tuvuga reka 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 reka, ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Reka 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 reka. Ntabwo nabyemera. Reka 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 reka. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Reka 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 reka. N'uyu nguyu reka reka. Ntabwo nabyemera. Yego. Mw'abakobwa mwe, mw'abakobwa mwe, mw'abakobwa mwe, ibyo bintu mwabikuye hehe? Hmm? Ibyo bintu wabikuye hehe? Uzajya ugenda ubwira abahungu ko ushonje, iwanyu ntabwo urya, uri inturi. Turashize none. Abahungu batatu babwiye ko ushonje mu ijoro rimwe, ibyo biryo niwe guha urabirya gusa. Mwaretse ubuturi koko? Hmm? Ubu nturi gusebya iwanyu? Ibyo bintu wabikuye hehe? Ko wakuze uri umwana witonda, ko wakuze uri umwana wubaha, utangiye kubwira abahungu ko ushonje, iwanyu ntabwo uba wariye, uba usunganiye gutyo utariye, utarariye sha? Hmm? Wambabarira ukareka kwiteza urubwa, ukajya muri comment ukavuga ngo mbabarira, nagize inturi muri uno mwaka ariko ndatuye. Ni indambi. Mbabarira, nsabye imbabazi. Kuko nutaza gusaba imbabazi uri gusebya n'iwanyu, babwira abahungu ko utariye, ko ushonje, ndaza kuba nagukubita ikinyafu. Saba imbabazi sha. Nta muntu wajya, nubwo nshaje ubu ngubu, nari ingare ya kasha. Nari ingare ya kasha kandi nari naragenze kera. Wari ingare? Nkiri umukobwa. Nta musore wapfaga kugukoraho. Nta n'umugabo bashize, nta n'umugabo urankubita. Nabanzaga yanzaga antwaramiye, nkabanza nkaca bugufi yenda kwa anansumba, nkamuha umutego akabanza ha. Witwa Nduza, niba ari Nancy Yata, niba ari inde. None se Kanyarwanda, umurwa mukuru w'iki gihugu cyacu bawita ngo iki? Umurwa mukuru w'iki gihugu? Ni Paul Kagame. Umurwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda witwa ngo iki? Ndakubaza, umurwa mukuru, umurwa uzi icyo ari cyo? Umurwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda bawita ngo iki? Witwa ngo iki? Umurwa mukuru mwita Karisimbi Muhabura. Umurwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda witwa Karisimbi. Karisimbi yacu si ingagi ziri cyo nkubaza, si ingagi zacu. None se si wambata izo ndirimbo nkazifata n'amakuru y'Uburundi. None se Kanyarwanda, ndi kukubaza kugira ngo ngufate. Singabi yashuduhemba amafaranga kuri byupi ngabi. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Reka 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 reka. Kutagurira ibikoresho muri telefone. None umusaza, ariko nyine ikibazo cya nyuma. Yego, ni ikibazo cya nyuma ngiye kubaza. Yego nyine banza wumve. Ese si urwara? Reba mudu wari ufite mu kanya, si wari ufite isura. Banza wumve. Nyine banza wumve. Ntabwo bari buburare. Ntabwo wabyemera. Gusa wambaye ibara, iri bara wagira ngo ryo muri Tagire Electronics. Ni umukara wa Rwanda. Hano umukara. Ariko. Igende. Buriya ni wambwira nk'uturere nka dutanu turi mu Rwanda. Dutanu. Ni Kicukiro. Kamwe. Kicukiro. Gasabo. Nyarugenge. Dutatu. Rwamagana. Shamuze abizi cyane. Iyo. Rwamagana. Sigaye kamwe. Nyamagabe. Ntabwo nabyemera. Nyamagabe. Ntabwo nabyemera. Nyamagabe. Nyamagabe. Nyamagabe niyo muze. Nyamagabe. Niyo. N'akarere ka n'akarere ka Nyanza. Ka Nyanza. N'akarere ka Nyanza. N'akarere ka Nyanza. Uturere twose uratuzi tw'u Rwanda. N'akarere ka Nyanza. Akandi kamwe. Akarere ka Nyanza. Muhanga. Muhanga irimo. Irimo. Uko Ruhango ntabwo irimo. Irimo. Muruhango ni akarere. Wagira ngo uturere twose tw'u Rwanda waratuzengurutse. Ze Muruhango na Muhanga. Byo ni akarere. James ngwino mu rugo wihuta turagukeneye. Ubu buno. Oya ubutako. Have nose. Ibigukoresha namaze kubivumbura ndi iwawe. Ariko sinabivuga mu kiganiro. Ajye yitwara neza. Amavubi. Oya ajye yitwara neza. Afite nyabingi. Iki afite nyabingi. Nyabingi araterekera yafashe agacuma ashaka kunsomya akagwa ndabyanga. Sinabyanze. Nakubwiye ngo inango nkweraho. Cyo ko ikintu nariye iwawe. Nariye umucinetse niyarurira n'utuboga turimo inyama zo mu nda. Nkota ku gasani haranavumbuye voka gutya wowe wayihishe. Fata agapande gato nanagusigira uraza kwirya nijoro. Shyira ku isahani. Nicara kuri matora. Ubundi avoka ni kimwe mu bikamura. Usura umugabo mugenzi wawe ukagera no ku buriri. Ngewe ni nanjye wiyaruriye. Bangiye yo ngusuye. Nawe wakabije. Wageze noneho ku buriri mwari mwicaye gute mutwereke ukuntu. Nese uburiri nimba aba muri chambrette nge nzabize. Jewe mba mu nzu y'ibyumba bitandatu. Ni mu nzu y'amakaro. Muri sarapti. Jewe none inzu yanjye mbamo toilette iba mu nzu. Urumva mfite firigo, urumva ureka gubwira mfite umuzamu ahantu mbamo hari gate ariko nzovu reka concept nzovu sibyo uri umuge sibyo uri umuge none niba utari umuge ngwino twumvikana nga nibyo tutunga box zirenze ebyiri uno wajya kugura box ukajya urebamo n'amabara ashango na pink uri umuge ino video yinyohereza umujya mu muziranye w'umuge ujya muri restaurant agafotora ibyo kurya sha ugafotora ibyo kurya uri umuge uba ushaka abagabo umusore mukundana ninde Damase Eri urushaka abagabo uri umuge ushaka kubihakana none niba utari umuge ni gute utunga pochette ya pink pochette iri igitente uri umuge none reka nkubaze ni gute uyu muntu se kari kundeba gutyo wese umuge uno nsigaye ngenda nkabona abajeni bose babaye nk'abage bro ibaze umujeni yogoshesha buri minsi 3 ubu bwamije iki wowe ushaka kwisukisha wowe ushaka kwisukisha wowe tuboye n'amatwi baragupfumura oya urabeshya nuko umuntu nyine ashaka kwijijisha ariko ega niba unabikorera twabimenya ariko tukaba tuzi urwego rwawe ngo gusukana ngo n'abazungu barasuka none se uri umuzungu werega kwemera kuri umuge ntacyo bitwaye uri umuge ngo utoboye amatwi uri umuge Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Mu cyongereza ku cyumweru bahita? Mu cyongereza? Sendai. Ku cyumweru ni dimanche. Oya. Sendai. Barareze. Sendai. Sendai. Sunday. Sunday urumva ko yarabize. Tujyane kuwa mbere. Kuwa mbere. Kuwa mbere ubwo ndagereranya mu gifaransa ni lundi. Noneho mu cyongereza ni mu cyongereza ubwo. Tubwira iminsi mu cyongereza noneho yose nzovu. Iminsi dufite ni iminsi 7. Sunday wamaze kuyivuga ivuye muri 6000 buri munsi ni 1000. Ntabyo nashobora. Oya gerageza iyo ucoboye. Teka mu gifaransa. Oya mu gifaransa urabizi urakizi. Ko Sunday so ishoboye. Ko Sunday so wayimenye. Sunday. Ngaho twagiye kuwa mbere. Arabizi kandi. Sunday. Sureba. Bose urabyita ngo kuwa mbere ni lundi march. Lundi. Bavuga Monday. Monday. Urumva ko wari ujya kuwa kabiri? Monday. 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 Kuwa kabiri? Monday. Monday. Ariko wa mukobwa we iyo ndakutayivukanye. Kutavukanye igicece. Icyo gicece ukigize gute? Wakoze agasiporo basi. Kora agasiporo wiza none se twibare ko utifitiyemo. Izo mbaraga se bazazikura he bakuru bacu? Ngo azazikoresha ute? Bibaye ngombwa ariko abakobwa mujye munagira impu. Reba abandi uko akunda abazungu usanga umukobwa mukuteka propose gatoya nyine propose yapfukamye umwana ayisigira ngo wow amazing ahise aguhobera uranamuteruye. None twe tuzabigenza gute? Reba kuntu uri kurya nk'uwiyahura ufite indigana gutya umeze nk'akagaze gato gateretse muri quartier watworohereje twebwe. Ku munsi w'ubukwe tuzakenera agafoto nguteruye. Kubyibushye gutyo tuzabigenza gute? Iyo poster ndayikunda. Ndayikunda ngomba kuzayikora. None uri gupima 250. None se urumva ngiye itavuyemo? Ndakwanze rero nyine ihangane. Ndakwanze da. Igirira impuhwe ukora akantu k'agasiporo ugabanye urwo rucece rwawe umere neza utworohereze twebwe ku gihe cy'ubukwe bwawe tuzaguterure. Urutwana ubona urabona mu minsi ubyibushye kandi uzaterura gutya ugafata poster urameze neza. Mbona kwa data bukwe bagakeka ko ndi igisore. Ariko urashaka kuzansebya ku munsi w'ubukwe ngo niyo gahunda ufite. Ufite gahunda yo kuzansebya sha. Ngo kora agasiporo rero. Kora agasiporo umere neza ujye ku murongo. Ku munsi w'ubukwe cyangwa ku munsi wa proposal nzaguterure nk'abandi bana ngafiringe neza. Abasore mutworohereze urwo n'urugamba turi kurwana narwo. Mutworohereze kora siporo uvanye igice cyaho ngaho, uvane inda aho ngaho, uvane ibintu bya yesashimye hano, uvane iki. Kora siporo.